Reka sinsubira mu yo bavuze, dushatse kubabwira Butoto mu magambo make, kandi buriya umuntu azabyagwa n'umuryango. Umukecuru yabyaye Butoto, Butoto arakura, arashaka, afite abavandimwe Musabwa ndetse n'abandi n'abashiki be, akagira n'umugore. Ariko kandi Butoto buriya mwarimu muzi, ariko natwe twari tumuzi mu buryo bukomeye. Kuriya Pasiteri Ndabaramiye, Butoto yari muramu we, ashobora kuba nyine bari bafitanye ubwo busabane muramu wiwe, kandi bakaja inama bakagendera. Ariko nkatwe twabanye cyane, ni nkatwe tumuzi, twabanye ku karago, twabanye tugenda mu buzima bwose, turamuzi cyane. Tubahaye pole umuryango mwese w'Abasegege, mwihangane, umuryango w'Abafizi, communauté y'Abanyamurenge ndetse n'ishami yabarizwamo ry'abanyamasengesho. Habaye ku itariki 3 z'ukwezi kwa kabiri, hari umunsi wo ku cyumweru, ku itariki 2. Butoto arambwira ngo icyumweru cyakurikiye ico yagiye, nanagiye mu ivugabutumwa Gidurayi, arampamagara arambwira ngo akeneye kuko tuzabonana ngo tukaganira, ngo afite ikiganiro tuzaganira. Ndamubwira ngo sawa tuzabonana. Hagiye kuba ku cyumweru turabonana nawe turatarama, arambwira ngo sintaha tutabonanye. Noneho kurya turangije igitaramo, kubera ko twegeranye na n'itorero rya Rehoboti, kwa Reverence Imana, urabona basigaye basengera rapatanisho, barangiza igitaramo mbere yacu. Ngo barangize twe tugitaramye, abayumbe babo bahita baza mu rusengero rwacu. Twama dukomeza igitaramo. Ngo dukomeze igitaramo sinaba nkibonanye nawe. Ngo ngere mu rugo arampamagara arambwira ati natashe mbere yawe, ngere ara kuri station Masimba ndagutegereza ngo uze tubonane, rero tuzobonana ejo. Ni sawa. Habaye uwo munsi wo kuwa mbere ku itariki 3 ka saa 9, nza gusanga Butoto yanyoherereje audio, ambwira amagambo menshi. Iyo audio ndayifite. Arambwira ngo yagize ishaka ngo riramurenga, ngo yarasigaye aryama ntasinzire, ngo yaryama nijoro ngo akabura ibitotsi. Ati nonega nico nari ngushakira, ndagusezeye, ndagiye, ngiye iwacu, kandi nshobora kuzagaruka tukabonana. Yakoresheje terme ivuga ngo ulimwengu ngo niko izimera, tishobora kuzagaruka tukabonana cyangwa se singaruke, ariko mugende muzaba abagabo, twarabanye, twakoranye umurimo w'Imana, abana banje ntibakaburare, umugore wanje ntibakamusore mu nzu. Agenda ambwira bene amagambo menshi, ngo arangize ahita ava ku murongo. Ndagerageza guhamagara telefone ngo ndebe ko yoba mu mujyi, byibura ngende tubonane, biranga pe. Ngo ndangize ndavuga tuwacu kera yagiye, byarangiye. Hanyuma ndashimira Imana ko Butoto yabaye intwari, akagenda akagera ruguru. Yigeze kutubwira, abayobozi barabyibuka dutaramye iwacu, aravuga ngo yasenze Imana ngo azashingurwe kuri ya misozi y'Umurenge, kandi aratubwira ngo nzambona kuko ngo nzashingurwa kuri ya misozi y'Umurenge. Yabivugiye mu gitaramo. Buriya yari kwadusezera no kubera umunezero w'igitaramo ntitubimenye, ariko iryo jambo yararivuze. Ndashimira Imana ko Butoto ashinguwe ku misozi y'Umurenge. Bwana siwe sana, uko yabyifujije. Ubwo mperuke mu Rwanda narababwiye ejo bundi, ise wa Christophe Nabi Apostle yabwiye abana barwaye, arababwira ngo bamujane ruguru, azashingurwe ruguru, baguma kwanga. Arababwira ngo mwaranze kunzamura, ningwa hano mukampamba hano, ngo ababwira ijambo rikomeye. Muzukuri murabona igihe yitavye Imana hari i Kigali, hari muri situation ikomeye, ariko kubera ko ise yari yarababwiye mbere ngo bamujane kuri ya misozi, baje kubishakisha uburyo bwose baramujana mu buryo bugoye, ariko yasize ababwiye ngo ntibakamushingure hariya. Ndashimira Imana ko na Butoto nawe ibyo yifuje n'ibyo yagambiriye, akavuga ngo azashingwe kuri ya misozi. Shimira Imana kuko Imana yabikoze. Bwana sifa sana. Nshaka gusoza. Butoto niwe muhungu nabonye. Butoto namurutaga, namuruta, twagaza tujana, iyo abantu basengana uzugira ngo none murangana, ariko ndamuruta mu myaka, ndamuruta. Nagaza ngera n'igihe kimwe nkamuhinduka nkamubwira ati muzamumenya ko mbaruta, niko nagaza mbabwira na bamitera nabamuhorana. Kababwira ati ko turakuze, muzamugera aho mwumve impanuro yacu. Uko niko kuri. Amen. Butoto yagiraga ibyishimo. Mpora nabivuze, niwe muhungu nabonye bagiraga ibyishimo mu gitaramo. Butoto yagaza yishima mu gitaramo, yagiraga ibyishimo kakujya kwa transfer. Yishima mu gitaramo nangwe mukishima. Habe niyo wowe udafite ibyishimo, ariko Butoto yagaza yishima. Yagiraga ukuntu yagaza mwagaza munezerwa, ukabona aragusimbiye akagufata mu bitugu akagucuguta. Ukumva urishimye utari ufite wenda n'umunezero mwinshi, ukumva urishimye. Yagiraga ibyishimo byo mu nzu y'Imana, agasubira akagira ibyishimo bisanzwe. Butoto yakundaga guseka. Aline yabimbwiyeho mu gitondo, niba ari mu gitondo muri audio yarategereye. Butoto yagiraga na morale, niko novuga. Mwicaye ahantu mwicaye, yagiraga igipinda, agatera igipinda akabasetsa, akagira urwenya mugaseka, akagenda yigana, yarazi kwigana, akigana abantu, agasubira mu bantu, akagira gute mugaseka, akabasetsa cyane. Ico kintu Butoto yarakigiraga. Ni umugabo w'Imana. Hanyuma Butoto mu buryo bujanye n'abayumbe b'akarere ka Kayore, niwe mugabo n'abandi bari hano benshi, ariko mu bahari bose Butoto yari yaritangiye kino gitaramo ca kabiri. Butoto yaragiye areka akazi kiwe, aravuga ngo uriya munsi wo kwa kabiri sinosiba kabiri. Twese abari hano benshi abonzi, hari abantu ugazi nije ubayoboye, hari abantu uzi hano bataza bapagasa na kabiri, batazakora na kabiri kubera kiriya gitaramo tugira ca kabiri. Muri abo bitangiye kabiri, Butoto yarabarimo. Butoto yari yaritangiye kiriya gitaramo, aravuga ngo nta munsi n'umwe azasiba igitaramo ca kabiri. Butoto twarabanye, ab'inkoramutima, abo mumambure mwiza, aba mbese umujanama mwiza. Butoto Imana imwakire mu bayo, tuzahora tumwibuka. Ikindi congeyeho, Butoto yari umujanama mwiza. Butoto niwo mugabo twicaranaga n'abandi, twicara agatanga ibitekerezo by'umurimo w'Imana, agatanga ibitekerezo. Ndetse yagiraga ikintu cyo kugayana, akagaya nk'abandi bantu. Nimba umuntu adatarama ukabona Butoto arasa n'umugaye, akakunda gukoresha ijambo atari nk'umuntu wahamagawe mu murimo, akavuga atari ko twopagasa tugashakisha amafaranga tukibagwa kuko twanahamagawe mu murimo w'Imana tugasenga. Mu by'ukuri aritanga cyane kandi akaduheza inama nziza, agakora imirimo y'Imana. Yarataramye muri aka karere Butoto ntako atagize pe. Kubera kumukunda nakundaga Butoto, ntaho nogiye gutarama ngo ndeke kujana na Butoto. Nagaza muhamagana akamubwira ngo mfite igitaramo Kasarani, mfiteyo saa ubutumire tuzagende, akambwira ati ni amahoro, tukagenda. Twaba tudafite n'itiki tugeza Kasarani tukayikaba, mbabwije ukuri kw'Imana, tukagenda tukaja gutarama, tugataramana nawe. Kubera kuko nari mukunda, ntiyagiraga mengi Butoto ntiyagiraga amaryaga mahimba, yari umugabo nyine ubona ugise. Hari abantu bazagira n'utundi ugasanga umuntu afite utundi bene utwo, ariko Butoto mu by'ukuri yagiraga niyakoshe. Butoto yagazama kubwira ngo mbabarira nakoze amakosa. Yari umugabo w'Imana. Semere haleluya. Nanje niwe mugabo nari nizeye, ntatinyaga no kubwira iyo nokora nikosa. Nari nizeye Butoto, nagaza nkamubwira ngo Buto nakoze ikosa, swate natonganye n'umugore. Kamubwira ngo Buto sinza ntongana nawe ukosa kubera nico ntazeru. Nari mwize kwizera umuntu nkamubwira ikintu canje. Niwo mugabo nagaza mubwira amakosa yanje, naba nakoze amakosa nkabona wenda ibintu ntibimeze neza, ngahamagara Butoto nkamubwira ati papa umbabarire kubera ko tugiye gutarama narakaye mu rugo, cyangwa se sinakoze ibintu neza, cyangwa se sinakiranutse muri ubu buryo, haba mu murimo w'Imana n'ibindi, nkamubwira ngo mbabarira. Kandi nawe nuko twari tumeze, nawe yagazambwira ibiri ku mutima, akaniregaho kandi akambwira ikiri ku mutima, umurimo ugakomeza. Rero bavandimwe, twabuze intwari ikomeye, twabuze umuntu ukomeye, tuzahora tumwibuka Butoto tutazava mu mitima yacu. Kandi muzi ukuri kose turi kumwe, haba mu masengesho, haba no mu bindi bikorwa. Butoto tuzahora tumwibuka, n'intwari y'Imana ntabwo tuzamwibagirwa. Abayumbe b'akarere muhumure n'ukuri inshuti zanje, muhumure mukomere, twabuze inkingi ikomeye, ariko kandi Butoto tuzamusanga ahari aradutegereje. Tuzamusanga, dukomeze dukiranukira Imana, dutaramira Imana. Butoto tuzamusanga. Nawe wifuze gukora neza kugira ngo umunsi wahamishijwe mugani w'abasaza tuzakuvuge nk'uko tuba tuvuga Butoto. Amen. Butoto yakoze umurimo w'Imana muri Horebu aho abarizwa mu rusengero, arasubira kandi araganduka mu karere, agaragaza ubwitange mu karere, mu kiyumbe cyose muri rusange. Butoto agaragaza ubutwari. Umuntu yokora umurimo mu rusengero rwabo, ariko mu buryo rusange ugasanga yabaye mutegaje ntakore. Ariko Butoto nico twamukundiraga, ntiyagiye ngo ahorobere mu rusengero rwabo gusa ngo yamaje muri Horebu baceceke. Yaragandutse, amenya kubana n'abandi no gutaramana n'abandi, akorana n'abandi iriya mu rwego rw'abayimbe b'akarere. Turamuhamije nk'intwari, tumuhamije nk'inshuti, tumuhamije imbere yanyu n'imbere y'Imana, kuko Butoto yari umukristo. Imana imuhe iruhuko ridashira. Duhaye umuryango w'abasegege natwe turimwo, uwo Butoto yavutsemo, tubahaye mpore. Duhaye umuryango wo kwa Sebukwe aribo bapfizi, nawo tuwahaye mpore ngo mukomere. Duhaye umuryango w'abarundi aribo ba nyirarume, nabo tubahaye mpore, na kominote yose y'abanyamurenge. Ko turasuraga kuvuga ibyo twavuze kare tukabisubiramo. Tugiye kuvuga hejuru ya Butoto. Butoto yari murumuna wacu. Butoto yaragize imyaka 14 yubatse. Yubatse muri 2011, ngira ngo ni imyaka 14 nico gihe yashatse. None Butoto arangije muri 2025. Ariko iyo myaka yose Butoto yari mutoya cyane kuri twebwe. Kuriya yari muremure ga mwabonaga, ariko yari umwana, yari mutoya cyane Butoto. Ariko yabaye umugabo kera. Butoto yari intwari. Ku Butoto kumwari ko mubona asubirayo iriya tukiri mu gihugu, abatwa bigeze kugumuka bakaza bagenda, noneho bashaka nko kugira ngo ari bo bihahaza, bakadutega, bakatunyaga, bakatwiba, bakagira gute, kandi ari abatwa. Ariko Butoto bagiye kubatera, abasore baravugana, baje inama. Butoto abo wa mbere baragenda baja gutera abatwa. Nico gihe kandi arakomereka, bakomeretse ari abana babiri. Ubwo ngubwo tiyasiga ubuzima, arataha, turamuvurisha arakira. Nanone Butoto ntiyatinya, ntiyabitinya, wavuga teme isasu nti ikintu kitoroshe reka ndeke. Ariko nanone kubaga intwari araguma ibyo bintu abintwari. Ejo numvise babishaka nyine wa munsi bashaka kubivuga inkuba, kandi nayo murabizi nayo niyoga ni mukuru urusasu, nayo iramukubita. Ariko Butoto ntiyasiga ubuzima. Butoto arongera ava hano, Ava hano kandi twarahunze babatwa n'abandi, ava hano asubirayo. Arongera kandi Butoto ageze iriya, arongera kandi arasora agaruka. Timwumva iyo bahati yose, arongera aragaruka. Iminsi yari amaze aha ngaha ndango si myinshi, ejo bundi arasora kandi aragenda. Abayumbe usore nasanze abayumbe mugirana ibanga. Butoto ntiyabwiye nyina uyu nguyu, ntiyabwiye na Musabwa, ntiyatubwiye natwe, ariko gurumva ntiwumva kuko yaciye abwira Paturo, kuko ni kwa gusenganaga, abwira Paturo aramubwira ati yewe ngaho, kandi numvise yaragusezeye kandi ntiyanavuze. Erega umuntu kurya umuntu azarangiza mukabona kubona igari giwe nyine, kuko yari kwabasezera. Kurya yari yakubwiye igari giwe, yaragusezeye, yarakubwira ati kere y'umuntu akubwiye ngo ndebera abana, ese uko hari ikindi kiba gisigaye? Uza kuza wibaza ati se kwambwiye ngo murebera abana ni gute? Uko yari yasezeye. Ariko Butoto icyo tuvuga yaramukiranutse. Butoto nari ntarabona arakara, njyewe nza ndakara, ariko Butoto nari ntarabona Butoto arakara. Butoto yari yaga. Butoto yari murumuna wacu wubaha, kandi Butoto yari umukirisitu. Muryango mwihangane. Horebu namwe mwatakaje umugabo, yari umugabo yagiraga ibyishimo mu rusengero. Ariko icyo tugiye kubabwira, mwagize neza. Erega inza numva usanga ndamona kumvuga bagomba kwandika ngo amacako ntayahaba, nta macakubiri mufite. Ikibereka nuko nuko ibintu mwakoze mwese nukuvuga ngo barya abantu ntibarimwo, mwagize neza. Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Mwagize neza, mwagize neza, twanezerewe. Imana izabaheze umugisha. Mukivi mwashigikiye runo rugo rwa Butoto, Imana izabaheze umugisha. Tumwifurije iruhuko ry'abera.